Mwongeye kwirirwa muraramutse murakomeye abarwayi mwihangane muzakira ubwo twese turwaye ariko turwaye indwara zitandukanye ni mako kandi ndagira ngo mbasobanure impamvu muri iminsi nahisemo kujya ngira ibyo mvugira kuri iyi sheni ya mako kubera ko iyi sheni ya mako nta jambo rivuga ngo ibintu bivuge cyangwa bivuge no ni mako gusa harakonje hababye uyu munsi kubera ko ubonye mako mu mako tumenye ko ibintu biba byakomeye ikindi ndongera kwisegura ku bakunzi banjye bambwiye ko ishyiramo umuziki ntimwumve mujye munyihanganira nkunda umuziki ariko muze gukora amatora uyu munsi nimbona abantu barenze urugero bambwira ko ntagomba gushyiramo umuziki bose wenda se nagabanya nkajya ngabanya umuziki ariko rwose munyihangane rwose amba nice mba mbicaye ndi umwe nk'amako ngira ngo mbasangize ibitekerezo byanjye uyu munsi rero ndagira ngo tuze kuganira ku bintu ibintu bitatu ndaganira ku mashyaka nyarwanda ameze gutira amashyaka nyarwanda ameze nk'urusyo n'ingasire urusyo n'ingasire nirwo kimwe biba bigomba gukorana ariko kimwe kikamara ikindi byose bikamarana noneho urusyo kugira ngo urusyo ruzaze sinzi imyaka bifata ariko amashyaka nyarwanda yo rwose simbizi ngira ngo amenshi yarajugunywe ubwo rero muri make ndagira ngo rwose ngerageze ndebe uko ngiye mako mbyumva kugira ngo noneho mbe nabasangiza nka mako uko mbona ibintu nka mako nuko amashyaka nyarwanda ngewe nyagereranya na nyagereranya nk'ikisi nk'urusyo n'ingasire nk'uko nabivuze icya kabiri abandi nabo biboneye insinde yo kwihishamo ntabwo mbabeshye biboneye insinde yo kwihishamo kubera ko turahangayitse tumeze nk'abantu bakeneye umucunguzi noneho abandi bakavuga bati ubwo bariya bahangayitse reka tubihishemo natwe tubabwire ko twifatanyije nabo tubona aho twibera abo ayo mashyaka arahari ibyo ngibyo ntabwo ari urwenya ntabwo ari ibiki murabibona namwe abantu baza ngo baje kudusungura baje kugira gute abo nabo bafite amashyaka avuga ko baje kuducungura baje kugira icyo batumarira hari abandi rero banze guhara icyubahiro ahangaha murabona ifoto hano y'umuntu bari batunze mikoro kubera icyubahiro abandi nabo kubera ko bigeze batungwa za mikoro ntabwo bashaka guhara cya cyubahiro baraza bakavuga bati ese si ubwo twiyeze kugira kiriya cyubahiro reka duhamagara abantu twabwire ko dufite amashyaka noneho twe twibera aho ngaho nk'abana bahoranye icyubahiro ubundi twigumira ahangaha ariko gahunda yo guhindura ibintu mu rwanda ntayo kubera isoni bafite kubera ibyo bahoze ari byo ubwo rero nicyo nashaka kubabwira ariko njye nka mako uko mbibona ntabwo twari dukwiye kuba ingaruzwamuheto njye nka mako rero ikintu mbona ni uko abanyarwanda tugomba gufata icyemezo twebwe ubwacu tugafata icyemezo noneho tukanga ko abantu batuyobora uko bashatse muri make ni bande bameze nka ni bande bameze nk'urusyo n'ingasire bimarana kandi biri gusa ikintu kimwe ushobora gusanga amashyaka arenze mirongo ingahe hari umuvandimwe wanjye yandikiye amashyaka biteye ubwoba rwose hari umuvandimwe wambwiye ati mako rero abanyarwanda bari bakwiye gushyira hamwe kugira ngo ibintu bijye mu buryo reka nze ndebe umuvandimwe rwose icyifuzo cyiwe atagira ngo wenda se naramusuzuguye ariko murebye ni ibitekerezo by'umuntu ntabwo ari ibyo mako navuze ngo nshyize aha ngo ntoya ibitekerezo by'umuntu umuntu
yarambiye ngo nkwibutse agasimba kibagirwa ni inkoko ubwicanyi bw'ikabwayi kibeho mbandaka bandundu warikare ni nyamwasa wabishe kabarebe planificateur aho nivo kagame rudasingwa gahima tito ngarambe françois nyatanyi yongeraho akamenyesha guteranya gahonzire ngwigipara kubera amazuru yanjye nigeze gusuhuza tito rutarimara amuri 28 yanga kunda musa arananyinuka kandi nanjye gusa amazuru manini ntabwo nirwa nino ku muntu mbarabwirize ko kwinuka cyangwa bihumura ariko niba ari inzoga kwinuka muvandimwe yagira ngo umve ko arimo akanuka gake gake yari yakuguze inenge inama kuvuga naguha inama mpa joka ndaza gusoma niba arimo ikintu muvandimwe kirimo amakosa y'inyandikire ndabisoma uko biri kugira ngo ntaza gukosora ibintu ndetse ari ikinyarwanda cyangwa gike kano ndahamya ko ari ko kanze ngo muba yutsi ngira ngo washatse kwandika mu batutsi harimo imfura zitifuza na mbako ubwicanyi bwo guhora abahutu hari abatutsi beza bemeye kubazira mwebwe abahutu tuzi banabizize batirengagije ko bene wabo bari ku ngoma ibyo byose ni ukuri muvandimwe ibyo ni ukuri jyewe kumbwira ngo abatutsi ntabwo ngiye iyo sinde mfatanya inkotanyi n'abatutsi rwose sinjya mbifatanya abatutsi ni abantu bacu n'imiryango yacu twarabanye ntabwo nshobora kubifatanya ndagira ngo inama zawe gusa nzisome n'indangizo nkomeze ku ijambo nari mfite abatutsi b'abasopecya muzirikane ko kano gatsiko k'abavantara kabafata nk'aho nabo ari interahamwe bizwi ko Kizito yishwe n'abagome bavuye DRC Masisi ngo kuki batahunze bizwiho ko Bwana Mucyo Jean Dodie amarira yarize bafunze Kizito yamukozeho bakamutera urwingusho umukozi muri presidence akaba na prefe wakibuye ku ngoma y'inkotanyi Bwana Kabera mwene wabo wa Rwigara yakijijwe kuko yari umusopecya yikijijwe kuko yari umusopecya umucuruzi ndahamya ko wanditse umucuruzi rwa Bukamba mu Burasirazuba yikijijwe gutyo umucuruzi Makuza Peace Plaza bamunize babona abasopecya mwabazamukanye umucuruzi Rwigara wabashyize inyarugenge bakamuhemba ifuni agatsiko k'abatutsi kifuza mu bwonko bwabo gutsemba abatutsi b'abahutu gutsemba abatutsi b'abahutu basa wenda se ndahamya ko ari abatutsi n'abahutu basanze basanze bakica n'undi wese udashyigikiye umugambi kirimbuzi kabone n'ubwo bayara yaba yarazanye nabo ibyo ndabyemera rwose nose nk'uriya mugabo bariya bagabo bose bari kugira kuriya bariya badokiteri profesa barazanye barafinda barazanye abo babunyenyezi Fred Gisa Ngumba y'ingwe agatsiko k'abatutsi b'intoranywa iyo bakuvumbuyeho ko wanagambanira utemeranywa na potiko yo guheha punguza akandoyi agafuni barakwica bakagutorongeza urwango ruri muri abavuye Uganda kwa Best Man wa Kagame Kale Kayihura Tanzania babanaga na Tom Ndahiro basaga inkwi ababaga mu minembwe iwabo Masasu ukongeraho Gitwaza ukongeraho Manege burgumestre w'ahantu imukindi wigeze kutubwira ngo mwaje gutwara ibihumbi birindwi ya Minaroke mwabahutumwe mwabicanye mwe cyampaye ariko ibi byo ni bisanzwe rwose ibyo bya Minaroke nanjye mbiziho tuzi neza ko agatsiko Zaire Murenge Place Masisi Tanzania Banyiramongi Burundi Kenya aho bamansuraga mu mahoteli abavuye Uganda nta bucuti n'ikirimbuzi pe
ntibasanzwe ndetse cyane muvandimwe rero ubutumwa bwawe rwose nyoherereza ndabusomye ndagira ngo ntaza gukomeza wenda se nirengagije ubutumwa bwawe noneho rero aha narindi kuvuga ku bintu bibiri bitatu wenda se uyu muziki wanjye ushobora kuba uri gusakuza babandi bafite ikibazo cy'uko nsakuza ku muziki bashobora kugira ikibazo yewe nababwiye ko hari ikibazo cy'uko hari ibibazo dufite twebwe ubwacu ibibazo dufite twebwe ubwacu ni ibibazo by'uko dufite amashyaka ya politiki ameze nk'ingasire kuko n'ubuswe kuko ntabwo ushobora kumbwira ukuntu abantu bahunze ikintu kimwe barangije bageze hano biyubakamo ibintu byinshi cyane wambwira gute amashyaka dufite uko angana ko rwose atari amashyaka ameze simbizi ni ukumarana n'urusyo n'ingasire hari umuvandimwe wundi wanyandikiye anyereka amashyaka namwe mubyumve kandi twese dufite ikibazo mumbwire noneho hari example yayo nibuka ni iya mbere RDI Rwanda nziza twagira mungu ARC Tabita Gwiza plus Jean Paul PDP Imanzi RNC Ishema ry'u Rwanda PDR Ihumure Ishyaka rya Albert Mwene Data FDU Inkingi Amahoro Congress CNLD Ubwiyunge FDRR FLN MRCD hari imiryango yitwara nk'amashyaka plus amaradiyo communauté idamange KMP Claude Gatebuke umutwari studio Isiriguru TV ishakwe LCP info itara itahuka inkingi Rwanda Truth Community ibyaba marara inyenyeri ikondera info kiriya bashinze cya diaspora itari iyi ntore rwa koberi simbizi biraherutse kubera mu bubirigi uriya muryango cyakora nayisanzwe nyinzi mukanyi kwa mutabazi gregs guverinoma ikora mu buhungiro ikamba isubyo bombori biza tubireba ibi byose ni 20% byagize umusaruro niyo ntavuze ibindi biraho bicungacunga bati tugiye Arusha bazaduhamagara ingabire day abaryankuna RNP ni byinshi cyane umuvandimwe yanyandikiye ariko ndagira ngo mbabwize ukuri koko ikibazo dufite murebe ibintu byose noneho reba namako nawe afite ahavugira ibitekerezo bye kubera ko hari ibintu ntinya kuvuga kugira ngo ntaza kugira ibibazo wenda se hari amagambo ushobora kuvuga muri guverinoma akavuga ati mako uri kudutobera ariko kubera ko nkunda kuba independent ndaba nti no jyewe nari nsanzwe mvuga jyewe muri kameremere yanjye niko nteye ntabwo mako rero wambwira ngo ntuze kuvugira ahubwo ibi mbivuga kugira ngo bimvemo kuko hari ikintu mba mbona abantu birengagiza kubera iki ntabwo ushobora kumbwira ukuntu twese kuri iriya mapu y'u Rwanda dufite ibibazo bingana n'aya mashyaka arenze 50 rwose ntabwo nshobora kubyumva buriya dufite ikibazo njye naje gusanga rero turi gukina wa mukino w'ingasire n'urusyo kuko ntabwo byumvikana niyo mpamvu mu kiganiro cyashize nabwiye ko dushobora kuba turi mu rugamba turi kurwana amacuri niba aba bantu bose bafite ibitekerezo buri wese nk'ejo maka akabyuka akavuga ati uzi n'ibindi nanjye nshinze ishyaka kuko aba ibitekerezo byose biri muri bare y'abantu nabuze umuntu n'umwe ni joining aho cyangwa ndi gufasha FPR urugamba rwo kudutatanya kuko bari abantu mumbwire ngo barahuje abo nemera bahuye ni abantu bemeye guhura muri guverinoma abo ndabyumva
ariko hari abandi batemera ko abandi abantu bishira hamwe icyo kintu mwagisobanura gute nk'abanyarwanda mbona ko ari ubucantege namwe mumbwize ukuri mumbwize ukuri mumbwire uti mako wowe ibyo uvuga ntabwo ari byo mako wenda se ufite ibibazo byawe nta bibazo mfite pe akora impamvu ikintu nemera kimwe niba umuntu ambwiye ati nyamara twirwana aho ndabyumva rwose niyukanka cyane ndabyumva cyane pe niba hatariho imitwe ibiri umutwe umwe wa politike n'umutwe umwe w'ingabo ibindi byose ndababwiza ukuri ko dufite ikibazo gikomeye cyane noneho rero abandi biboneye insinde yo kwihishamo bose abandi bibone insinde yo kwihishamo murabona uyu mugabo w'imitaka we afite imitaka myinshi cyane ku buryo ikibazo gihari abantu biboneye imitaka yo kwihishamo kubera ibyaha bakoze izi nkotanyi ziri hano hanze barashinga amaradiyo barashinga amashyaka baragira ibiki n'ibiki iriya ni imitaka yo kwihishamo banaturangaza njye ntabwo ushobora kumbwira ukuntu umuntu yavuye ikantarange yarakoze ibyaha yarangiza akaza atubwira ko hari ikindi kintu yatuboneye ko hari ubundi buryo uwo muntu adashobora kuduhereza urugero n'umunsi n'umwe ngo atwereke ko ati kiriya kinogo kibunaka twatsinzemo abantu hariya ariko aba bantu bibaza ko turi ibicucu nta bwenge dufite mumbwize ukuri namwe abantu bazanye n'inkotanyi abantu babohoje amazu abantu babohoje imitungo abantu bishe abantu benshi cyane nibarangiza ngo baraje ngo dufatanye ngo hari ibindi bintu tujye gukorana ntabyo nta kintu gishobora gukora n'abantu bameze gutyo nta kintu gishobora gukora n'abantu bateye uko nguko kuko ibyo ngibyo cyaba ari ikinyoma uko kwaba ari kutubeshya ntiwambwira ukuntu umuntu yishe abantu waje mu gikosi cy'inkotanyi winjiye bwa mbere abantu mwarabarimbaguye twabuze abantu habure n'ahantu bavana umurambo w'umusirikare bishe ku rugamba ahubwo buri munsi bayora twabonye ikindi cyobo abantu barashize ibyo rero igihe kubimbwira ngo warangiza ukaza ngo buriya ngo FPR ni mbi ngo twayirwanya gutya udashaka kumbwira ubuhamya bw'ibyabaye ukaza kwifatanya nanjye igihe wababaye turifatanya gute kandi wowe icyo uhunze atari cyo nahunze bavandimwe rero ibimba mvuga urumva ko nta yindi shene najya kubivugiraho kuko ndabizi neza ko ntabwo banyemerera ntabekese ntabwo banyemerera aba bantu bigira gutya aba bantu batubwira ko turi kumwe aba bantu batubwira ko bagiye kuducyura aba bantu rwose ni ukubyitondera kubera ko kuri jyewe mako kugira ngo undagire uko nguko byakugora rwose ntakubeshye byakugora kuko ntabwo nshobora kubyemera sinabyemera n'umunsi n'umwe wenda se ntabwo menyereye iyi gahunda ariko ndaza kugerageza kugira ngo ndebe ariko hano ndagira ngo nibwire abantu b'abanyamashyaka b'abanyarwanda ahangaha ni b'abanyacyubahiro mvuga nibo nshaka kugira ngo nabo mbavugeho abantu batunzwe mikoro bari abategetsi ba burugumesitire aba prefe aba minisitire abadepite ntibashaka gutakaza icyo kintu ahubwo bo ni ikintu bibereyemo gusa bari bafite n'amafaranga mu byibuke baragurutse buri ndege bari bafite amafaranga baraza barangije baricara baratuza baratunganirwa ubundi barangije ati ubwo akwiye tuba bariya bantu reka turagiriza injiji zirimo ba mako ariko buriya mujye mwitonda kuba mako ndi umuturage usanzwe ntibivuze ko mako ushobora kumuragira mu bwatsi amatungo atarisha hari umuzi ko niyo uragiye amatungo hari ibyatsi ubona byarashyiraho amatungo akanga kubirya n'ibyo bitekerezo byanyu rero nabyo niko bimeze bamwe bibwira ko ibyo bitekerezo bahoranye nako izo mikoro bahoranye ibyo byubahiro ayo mazina ngo aribyo bazaza kudukubitisha ntabwo bishoboka ntibishoboka ntibibaho amafuti mwaguyemo twarayabonye ikintu gihari ni kimwe umutego tubahaye ni umwe nimugerageze mushake impamvu imwe muhuriyeho
mufate impamvu igihumbi mwaza muzizane izo mufite muziteranye ni mumara kuziteranya mugera mwati iyi mpamvu turayemera abandi bagenda batikinga iyi nibyo byaba indi mudahuriyeho biba umwihariko nabyo mubishaki bisize mu bikintu kimwe ariko kuragira abanyarwanda bangana ku mugabo kangana kuriya buri wese afite ishyaka kandi uyashaka kuba perezida kuko niba agiye mu ishyaka udashaka kuba perezida cyaba ari ikibazo niba muri no kurwanya umwanya mudafite ibi bintu ntabwo njye nshobora kubyumva nk'amako sinshobora no kubyemera kubera ko ni ikintu ese nakigiranya gutera sinzi urugero nabahereza hari ese mbivuge gute ndibuka kera abantu muzi ipantaro ya Saviko umusore utarambaraga Saviko ntabwo abaga ari umusore pe yewe no mu kiliziya no mu makorari nahe hose hose wasangaga umuntu yambaye Saviko icyo gihe jyewe rero nta bushobozi nari mfite nta nubwo Saviko yari kunkwira ariko ndabyibuka ko Saviko yari yarateye rimwe ndabyibuka hari korari yigeze bisita ngo bashake iniforume bazambara baserutse noneho iyo korari iravuga ati tugomba kwambara Saviko nyumvira Saviko amapantaro y'amakobo ya Saviko abanyumva barayibuka nanjye Saviko nigeze nyigiraho amateka ku ishuri hari uburyo umuntu yashakaga iniforume isa niyo ikigo batanze noneho ndagenda tugenda nacikamo mbe nigurira ipantaro nziza y'ubururu noneho ndayambara ariko ubururu busa na uniform badusana tukagira prefer the discipline wadukurikiranaga cyane bamwita ndamuramukije rwose yumve Harimana Gaspar ikibuye arangije aranyitegereza ndeba ngo ja apose ça c'est l'uniforme ou bien c'est le Saviko aranyegera mwe c'est l'uniforme da en tout cas c'est bon tugende urumva Saviko yari yaraciye ibintu yanyibukije Saviko arandeba ati ja ngwino hano iyo ni uniforme cyangwa ni Saviko mwana ni uniforme arandeba aburaho cyata cya cyapa cya Saviko ati igende urumva Saviko rero abo banyamashyaka nabo bahoranye ibyubahiro nabo bumva ko atavuze ko yashinze ishyaka icyubahiro cyo cyatakaye nabagomba kwambara Saviko muri korari ni Saviko ahari hose ni Saviko bose mubyumve neza ko iki kintu kirambabaza sinibaziza imbaraga mutakaza ko hari ikintu mushobora kuzageraho ndababwiza ukuri ko ibyacu bimeze nk'urusyo n'ingasire turi gusyana gusenyana bamwe baratubeshya ko bari muri opozisiyo abandi bakavatyawa abandi bakaza abandi baratandaraje bagiye gutanyuka kubera iki kubera ko ntabwo dufite ikintu turwanira cyumvikana impamvu hari niyi ariko abenshi ntabwo bapfushije n'abapfushije nabo ubwenge bwarayobye bagiye kuramya uwabiciye kugira ngo bakwikundwa akazi ibyo kumbwira ngo ni ubwoba byo ntimumbwire ubwoba se byo kuvuga ngo ubwoba ukagira ubwoba ngo bukurengere iki kintu rero ndajya ngo mbamenyeshe ukuri ko njye nk'amako mako uyu ntabwo nabuze ikindi kintu nakora ndababwiza ukuri ndabwiza ukuri ariko iyo ngiye kumva umuntu ari kuzana amastrategi ye baturukiriya hejuru ibibazo nyamukuru ntabyo bitayeho bashaka kutwambika utupfukamunwa ku maso bashaka kutugira uko biboneye ngo kubera ko bahoranye ibyubahiro ga mama kubera ko abandi baje kutwihishamo aribo baduhekuye biboneye insinde z'amashyaka kubera ko abandi batubwira ngo akari mu nda y'ingoma ngo byagenze mubanze mutubwira aho mwashize abantu bacu abandi barwana bapfa imyanya rwose ndabinginze abari mu gihugu igihe cy'amashyaka ntacyo aka kanya kuvuga ngo ngufite politiki y'amashyaka mu by'ukuri ndababwiza ukuri ko ni wowe waba uri kwirwanaho ngo uramuke ukazana amashyaka ndababwiza ukuri ko ikintu gikenewe aka kanya ni uko tugomba tukishakamo impamvu nyamukuru ituma duhaguruka impamvu turarwanirye uburenganzira bwacu none aka kanya ko ngo dushake uburenganzira bwacu abanyabyaha bafatwe bahanwe tugiye mu mashyaka n'ushinga ishyaka ntuzabura ukuyoboka ubundi bakubohera aho ngaho usinzira aho ngaho muri make rero iki kiganiro nagiteguye ntabwo nari nabipanze ariko ndajya nkunyimbaganiriza
hanyuma ibindi bya bindi bikomeye bikomeye mujya mumbira ati mako ibivu bizajya mbivugira wanjye niho nzajya mbivugira wundi ningira ku zindi radio mba ngumba gukurikiza umurongo cyakora ibiganiro byo ku cyumweru byo uziko ntarya ruswa nzajya mbivuga uko byakabaye hari uburenganzira bw'umuturage bwo ni ihame ariko ibijyanye n'abanye politike urumva ko nabandi kwirasa andi kwirasa twiye no kuko ikirenge cyanjye sinakirasaho ubwo rero muri make munyihanganire ibitekerezo byanyu ndabikeneye nkamako ndagira ngo tujye tuganira kandi tubwizanye ukuri apana ibintu byo gukomeza tubeshyanya kuko igihe cyararenze igihe kimaze kuba kirekire muri make nta kindi kinarenzaho murakoze kandi mugire ijoro ryiza bari mu ijoro nkanjye hano mugire igitondo cyiza abo bwakeye abandi nabo abari kwa muganga n'abasaba Imana bafashe bari mu kaga ntibagiye Abdul Rashid ufite ikibazo cy'uko kare agatsiko gashaka kumwirenza kamuza ibitekerezo bye uriya musore wo ku mubavu uriya mugabo Tones ndamusabira nsabira na cyuma ngo Imana imuzigame kandi murinde nsabira uriya Christopher profeseri nsabira abarafinda n'abandi bose muzi basumbirijwe Karasira Baidamange bose n'abandi bose ntarobanuye bafite ibibazo bitandukanye ikindi kandi nongera kwiyama abantu bari kubona ko cya gikombe kibegereye bakavuga ati iki gikombe kiturenzeho ya Yesu yarabivuze arangije ngo aravuga ngo ariko bibe uko ushaka aho ngo uri kuvuga utanga undi muntu cyangwa se umubambisha icegekere bibe uko Imana ishaka murakoze rero mugire ibihe byiza ndabakunda yari mako se kabindi wanyu tuzongera kandi uko ndajya mbona kanya nzajya mbaganiriza murakoze mugire ibihe byiza yari umukunzi wanyu mako joka